Maze gusohoka muri gereza rero, naraje nsanga iwanjye byarayogayoze, nawe ari mu kandi gahinda gakabije, nsanga nyine ibintu biteye ubwoba, ibintu ntari mfite ahantu nabera. Vuga neza kurira, vuga neza ari kurira, ndaza Oya. kujya kubwira. Nturire, nturire. Ndaza kujya kubwira urire, ndaza kujya kubwira urire. Oya. Uretse. Ntabwo byakunda. Araza kugira yo kurira nuko. Niyo mutinga, mutinga. Ariko shitani ntiyansabe kweli. Niyo mutinga, mutinga. Ubwo rero Ari kurira, tukaba turi kurira. Muyovu we, Muyovu we! Je. Muyovu, Muyovu. Muyovu, ibintu byo Mutinga. mukino. Please, muting please. Ndamumanura, jya munamanura je. Uyu congress woman ndamukunze, niba namukurahe ngo muhobere. Ongera uri kongo. Ngaho komeza twigendere, kom twigende, dukomeze. Reka mfate nini by'umutwe. Uretse gato, uretse gato, bantu tubwire inkuru, bantu tubwire inkuru. Uretse gatoya, urabubimira nyuma. Oya, umutwe umereye nabi. Abantu mukunda agenda tuba turi kumwe, mukomeze mudukandaho, nimudushungere mutwereke ko ntabwo Ye. mwadushungere. Dushungere kuko. Nimudushungere, nimudushungere, turabinginze. Nka bwa bwana bw'ubuyutuba buterura inkuru, nabasabye nanabibabwiye kuva kare, mubanze. Jezi, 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 reka Sinibya- Niyo gukanda ku kaboro kanuza ka mute, kanda kuri mute. Ngo kwangubye je nanjye kabwiye agahinda kanjye rero, reka gutuma Muyovu, uretse gato, Muyovu. Muyovu, uretse gato. Uretse gato, mukande kuri ako kantu mwakabyara, mukande kuri ako kantu. Kameze gate, ntabwo turi kukumva. Kameze gate, Jezi, J, kameze gate. Arakanuka k'akagoro, k'akagoro. Akuzi ko ndi kwiga karate, nanjye ndamfata ku mabya no ku mutwe. Muyovu, kanda kuri mute. Umuyovu, wabaye uretse izo burage nkakomeza nkirebera kuko izi nkuru wambabariye. Congress chérie, komeza chérie. Komeza inkuru. Komeza inkuru, chérie wanjye. Urumva rero, urumva naraje ntafite ahantu mpera, ntafite umuntu Ujya nahamagara. imageragere, uretse gato, ujya gufungirwa imageragere rero, kata imyaka ingahe? Zane. Zane. Haje n'ikihe cyaha? Ngo nasebeje ngo umuvandimwe wanjye. Gusebanya mu ruhame nyine. Mwese nawe se yansebyaga, uziko yagiye kwa Godika fata akavuga ngo Nyine natangiye gusambana uretse ngo gato, ntaramenya uretse gato. igitsina. Uretse gato, wari warahamijwe icyaha cyo gusebanya mu ruhame? Yego. Yego, komeza noneho utugereze aho noneho, kubera ko uno mugabo afite nawe ibindi bintu agiye kujyamo, tubabarire, tugereze aho uno mugabo noneho yagufiye agatangira kujya gukora. Umugabo ushaka kubeshyera afite ibindi bintu byinshi ashaka kujyamo. Nibyo tuvuga. Hanyuma rero ubwo ngubwo, mbere na mbere ndashiraga yose imvura idakosa yose, ndagushimira imbere y'aba bantu Uyu kubera nyine ko waguha. Uranshimira bitari nyandiko uvuga, uranshimira mu Mbere na mbere ndagushimira kubera ko kiriya gihe iyo utaza ngo unkure mu kandi gahinda nari ninjiyemo gakabije, kuko naricaraga ahantu iyo nambikaga umwana agiye ku ishuri, aho nicaraga mu gitondo niho yasangaga nyicaye. Iyo uyu muhungu atamvugisha ngo ambeshye, ndatekereza ko nari gukuriramo pararize. Ndagushimira rero. So, mwarakundanaga, byabaga ari ukugira ngo muhe ibyishimo byo mu maguru nyine, mwari mubanye mute? Ubundi yaje nk'umuntu uje kumbwira ngo ni inkomere, niyakire ku byambayeho, birababaje gufungishwa n'umuvandimwe. Noneho rero nyine tutangira kugirana ibiganiro, akajya ampamagara akambaza ati: "Se waramutse gute?" Akanshyiramo energy. Ibyo bintu by'uwo muvandimwe wanjye narabipostingaga, arambwira ati: "Uri umugore mwiza, ntabwo ukwiye gupostinga biriya bintu, kura biriya bintu muri account yawe." Ibiki? Abantu Ntabwo bidusobanuriye. Ni nyine urumva napostingaga ayo makimbirane yanjye n'uriya muvandimwe wanjye witwa Gigi. Arambwira None ati, se "Wewe uyu muvandimwe mujya guhura, hari ahantu wigeze kutubwira mbere ukiza kuri live, ukatubwira ko ngo wacuruzaga ibitsina. Je, je. Je, imfura idakosa ni bosi wanjye. Ndakumva, nabyumvise. So wamutora. Mwanze ko mvuga nanjye. Muyovu Ariko mute, muyovu tugerageze mutinga, muyovu kuvugana amagambo mutinga, muyovu meza. mutinga. Wamwitoraguriye aho ngaho wacururizaga ibitsina? Ibitsina rega nakubwiye ko nabicuruje mbere y'uko njya i Mageragere. Ngarutse rero ntabwo nongeye kubicuruza, kuko urumva ntabwo nari mfite n'igishoro, nta nubwo nari mfite ahantu ntangira. Hari ibintu byinshi byari bikeneye amafaranga, kandi hari n'ibindi byinshi byari byarahombye. Arangije rero atangira kumbera nk'umuntu uri kunsana umutima, aransana umutima, amba hafi, ajya ambwira ngo kiriya gihe ngo nawe ntabwo yari afite akazi, kuko yambaye hafi cyane. Arambwira ati: "Ngiye kiriya gihe nari ndi muri konji, ntabwo nari mfite akazi, rero numvaga ko bikenewe ko nakita ku wundi muntu." Nanjye rero aho Ariko ngaho ariko yaguhaga amafaranga? Ntabwo yampaga amafaranga, ahubwo yanyijeje ibitangaza. Habe n'igiceri cy'atanu? Nta n'igiceri cy'atanu. Ha, Yanyijeje ibitangaza, arambwira bosi ngo wanjye ko atari ko akora. Oya, araza kubibasobanurira, ndabizi ntajya abeshya. Okay Jay, aho bigeze byarambiranye, none Uwo nabarambiranye. mugore ntabwo ashaka kumva ijwi ryawe, Muyovu. Uko nabibonye, ntabwo ashaka kumva ijwi ryawe na gato. Ntabwo ashaka kumva. We Muyovu, Muyovu, wambabariye. Muyovu ndamumanura, bibaye ngombwa ko Muyovu mumanura. Bumumanuye. Ndamumanuye, bibaye ngombwa. Yagiye, kongere yagiye. Muyovu Ni yagiye. ukuvuga ngo wowe uyu muhungu yakomoraga umutima, ariko nta mafaranga aguha. Nta mafaranga, nta nubwo nanjye namusabaga. Urumva twaganiraga ku bibazo birimo kumba ako kanya, kampumuriza, kambwira ati: "Komera." Congress niwe muntu wanzaniyemo icyizere, arambwira ati: "Komera, uri mwiza, Congress, uri mwiza, bariya abagore ntabwo bakuruta." Rero ntabwo yigeze ayinerekamo ngo nyimaremo n'isegonda. Yahise ama condition ngo nizajya ngera ahantu ngo njye nimyutinga, ngo ninjye kuri kamera, kandi njye nikundira kamera. Noneho Mbese ukunda kuvuga mbese? Oya, nkunda kujya kuri kamera. Jay. Wajya kuri kamera utavuga rero? Jay. Arangije Nakumva. arambwira Numvise. ati: "Ntuzagende ngo abantu bamenye kuri kugendera mu ndege yanjye." Ati: "Ntabwo mbishaka." Ati: "Ntabwo nabakira." Ati: "Imihanda yose babonye wanyambaye." Ati: "Byahita bahita banyasamira abantu bose." Ndamubwira nti: "Ntabwo nagenda mu ndege yawe rero ntagaragara." Abankuye mu ndege, arambwira ngo: "Reka nze ngo njyewe ndakugeza mu ndege yawe." Ubwo urumva mu buzima bwa buri munsi najyaga amuhereza n'umwana wanjye bakavugana, mubeshya amagame set, arangije akambwira ibintu Abeshya byinshi. umwana wawe, amubeshya kuzamugurira amagame. Yeah, game set. Game set ni iki? Ubwo ni za Amagame nyine. PlayStation se wenda ni iki? Ama PlayStation. Umva nkubwire, nani mfura. Yo. Umwana we niba yajemo, ndakwinginze, wenda Congress ni indaya, sibyo? Ariko ku mwana Iyo game, Ako boss ni akantu. Boss wanjye, Yo. iyo game wari kuyigura kabisa niba utarayiguze. Ntabwo ndabyanze, ahubwo ni ukuntu kiza kikanyambika ahangaha urumuri. Oya, umva se, umva. Nakubwiye ngo ntunseke. Nani, umva se, ku mwana ho turakwinginze. Ku mwana nawe turakwinginze, iyo game niba warayemeye uzayigura. Ku mwana ho turakwinginze pe. Sinahenze, naranamubwiye ati: "Gerayo rwose umbwire ibyo ashaka njye nyimugurire." Ahubwo ikibazo we Ku mwana ho turakwinginze. Si cyo Abantu kibazo bose afite aka kanya. Ikibazo afite kiba indege. Uzi ko abonye indege ibi bibazo Oya, neza. Indege azayihabwa na nyina. Umwana we niwe tuvuga. Twe turavuga umwana. Excuse me, wibagiwe ko uri ku ruhande rwanjye, Dumba akaba ari ku ruhande rwa Gayusi. Nimumbagira rimwe biragenda gutya. Oya, ntabwo ndimo nakubaga. Namubwiye Oya, excuse, agomba kuntereka mu ndege, buretse mbanze mbirangize. Nicyo kibazo gihari aka kanya. Njye rero iyo Ari ndege umwana sinifite n'indege, ari ubushobozi. umwana, ari ukugushyira mu ndege no gufasha umwana, bafashe iki? Uyu mwana mwihorere, ejo bundi yaramututse. Nushaka umbwire mbiplayinge hano, agahinda kahita kakwica. Yaramututse ku karubanda. Mumbwira mbiplayinge. Nibyo turimo turasabira imbabazi twebwe. Rero umwana wanjye namwihorere, namwihorere, ariko Indege njyewe ikibazo njyewe navuze ngo bihorere indege, uzayishyirwamo na nyoko, bashyiremo Oya, umwana. Oya. Umwana we PlayStation bayishake, bayimuhe. Reka bahereze umwana. Reka Ndagusaba. bahereze umwana. PlayStation, ku magambo yavugiye ku mwana wanjye, ntabwo nyikeneye. Ariko ukeneye indege. Nkeneye indege. Saba, komeza, komeza. Komeza noneho tubwire. Komeza. Ndimo nagenda Ubwo numva ikibazo aho kiri. Ubwo rero urumva twaba turi kuvugana, ati: "Umwana yaramutse gute?" Akamuvugisha, nanjye akamvugisha. Noneho rero niho hinjiriyemo gutangira gucurika telefone. Sawa basi. Mutangiye kujya mwerekana. Berekana iki? Ninde wabanje mu kwereka undi? Niwe wabanje, yabanje kujya muri douche. Aroga ndi kumureba. Mfura boss wa Dumba. Ibyo bintu ntabyo nzi. Iyo sayo tuyikomeze cyangwa tuyihagarikaho? Urimo Ibyo bintu ntabyo nzi. uramarabika. Ntabyo Urimo nzi rwose, ni uramarabika ukunyambika urubwa. Je. Ibyo bintu Urimo bahora bavuga simba mbizi. uramarabika, je uramarabitse. Urimo uramarabika kandi wari Ibyo bintu warambwiye ngo simbizi, umunsi umwe Jay. Dumba nzagukora Okay, nari ikintu. Congress, mutinga iyo scenario tube tuyiretse. We Dumba, biveko. Mutinga. Nawe si ukujya mu Rwanda. Mutinga noneho Mfura tubwire. Mu bintu Yantariracaho. Yantariracaho Dumba. Ni ukuvuga ko je ibi bintu je yari yarabimbwiye ati: "Dumba, nzakubabaza." Oya. Warabimbwiye ngo nzakubabaza wa muhungu we. Ubonye Ngira uko ngo urakina. bigenze, ndabizi. Umunsi Ubonye uko wanjye urageze, ariko je nawe iyawe irabaze, nzagukora ikintu. Ubonye uko bigenze, ndabizi, nanjye muri commentaire baraza.